Fatura konsomye. Ibirori byari ibirori. Eh nico, nico cyerekana, cyo cyerekana kiciro ricyabaye. Ibirori cyahiye. Kiciro cyahiye. Tibi urango ari hahi. Fatura konsomye. Musi Dennis. Ariko ngire ndayishura. Nico nkundi cyo kwishyuza. Nico nkundi eh none nakubwira nakubwira nkubwira ukagenda kubaka bikwe agacafana n'inyuma nimero zabo ndagwa nimero zabo ndagwa nimero zabo ukaba mu komisiyoneri ndagwa nimero zabo ariko ibirori bya ibirori buge niyo nyo mpamba mbambwira ni ikipe ikipe ifite abafana bibafite apana ya yindi yaka ubayivuze kujya kwivuga gakororana imwe yatwagiye ukombe kumugaragara indi wa munwanyi yashaka kujyamo wabonaga ko abafana mu bapiri ku munsi weje rwose koko ntago byaraturage kandi ntago byaramagambo apana wenda bya byo kuva wenda ngo nabasirikare ngo bazanye matata ariko ariko nabo bari bari nabo bari bari nabo bari bari uretse ko ni nabayo ariko ni babazanye mu modoka yabo ariko nabaturage nabo bagaragara rwose ko bari bafite akantu waciye ku banyamakuru ari parking yari yuzuye no kwa ngwa police abaturage bari bari hari nabadaheruka ku kibuga bata heruka gufana peri wabonaga bagiye bagaruka rwose hakaba rero ngo nabareyo bari babukereye barayise nabareyo bari babukereye batese twatumirwa mu kirori tukanga kukitabira baratumiwe cyangwa bari baje kwirebera umupira bari baje gufatanya n'abandi oya bari baje kwerekana ko umupira barawukunda ahubwo babuze ibyishimo bari batumiwe oya babuze ibyishimo ariko hari uwo batumiye aravuga ati rekara tuvuye muri studio nge ndumureyo w'icyatwa ndumureyo wo ku mutima izo nkone sinazikubitwa yabimeze neza yabimeze neza sinajya gutahira ikintu cyo gukora fair play buje abantu baba bafite yanze kujya mu birori yera batera karaka ngewe ibyanjye ndababaye nge kwishima mu byaba kandi juti yawe amamagaye kumubaza ko watumiye yatumiwe ko bari babwiye ati umuntu wese ukunda umupira naze ariko ngira ngo nta na invitation babahaye nayo bayishyuriye batumiye abantu muri rusange ngo barazi ba oya nta invitation nange se wenda kubwira aba perise ba invitation nabo baziha amakipe mu buryo buri official wenda wenda ikipe se oya n'izi kipe ariko ha invitation itabemera nayo oya ntabwo mvuze ko yazibahaye iyo sponsor ari kuya invitation ariko nimureka dusesengure mu rwego rwo ubwo twanatangiye twatangiye nyine mu rwego rwo guhatana iki kintu tugisesengure baza kwerekana ko bagihari kandi bakomeye bazagaruka icyo mbaza no guhangana ubukeba buba hagati y'amakipe yombi bwa bundi chairman yavugaga wakwitabira ikirori cy'umukeba muri uyu mupira Alex ni yakitabiye iyo sponsor twagikombe akavuga ati igikona natwe umwaka utazaza dukomeye ni ukubatangariza ariko nge ndabaza ntimugire ngo niwe hari abantu bagwahita bavuga ngo yeyeyeyeye ngo arabivuze ngo aratsindagiye ndabaza wakwitabira ibirori by'umukeba ariko ntacyo bitwaje nange mbona ntacyo bitwaje simwahanganye bagutumiye ukagendwa kuti rwose cyane cyane ariko ariko gifite n'umwihariko ariko ikosa ririmo nanone ikosa ririmo je mbona ari uko nyine utaba waritabira ibirori byawe ntabwo witabira ibirori byawe ntabwo ureba match z'ikipe yawe ugiye kureba match z'indi kipe ariko ni ukwereka abakeba namwe mugarutse bakaba ubutegetsi bwanyu mwahangana ariko iki gikombe ni ubutumwa iki gikombe kikaba gifite n'umwihariko njyewe impamvu nkizihiza nanakizihije n'abantu umugore nk'ibirori impamvu wazanye n'umwana akaza ni igikombe kitagira amakemwa icyo bita amakemwa sha amakenga rwose kitaye ariho ni igikombe cyatwawe ku mugaragaro aba APR yende tikagura amakipe ikanganya n'izindi n'iki ni iba muntu mose gute afande yamugutumyeho ese arashaka kugira nawe yambare ntabwo azireho ni dasi se ahantu mu rusengo ni inshuti amutuma hose ko wacye cyenda Dennis bari kubuze ko ubundesheje agaciro nanjye ne bakuntumyeho kandi wenda we napfa kwemera ariko ze byo rujya kuntumisha hose arupongo koko Dennis yes ibintu rero bimeze neza ubwo twari duhereye kuri ako kantu ibirori turaza kubyinjiramo izo za reyo turazijyamo ariko Leonidas yarahereye ku kantu ko kuvuga ati abareyo barimo abayiyoboye barimo ba Paul Muvunyi barimo ba Tadeyo barimo ba Fredi abo bagaragaye mu birori bya Peri ese mwebwe mwabibonye gute nk'abareyo
Ese ntabanyamupira. Naba yandi makipe bagaragaye mu ntabayovu bo bagiye kwihengeka mu baga bari bagabareye abantu bose bafotoraga. Ariko nabayovu ntabwo se bari bahari. Bari bagasenze ko bari. Bari bawo. Theodore yarahari. Theodore yakaragara. Juvenal se yarahari. Yarahari. Waramubonye? Aguruka se ngo kuguruka se ni. Ko nta mafoto ahari. Woya wenese barabureba karabari yoriga bakomeye. Aya bayobozi babicaye ahantu agaragara ni wabanganya amafaranga bira nubwo Juvenal mu muzamura cyane n'umuntu ukiritse umupira mu Rwanda. Ucitse. Uburyo akiritse. Aze mu umupira twa araje akwicara hano nibamubone. Nego se we nakubwiye ngo Juvenal ni umuntu ukiritse. Wamugenda na gacini. Kareka renge se iryo ndiye ndabikubwira. Ya yabaze twe twe kwamuzanya ngena na Nwe mwamuzanye na yitu. Ndese nubize. Mujya kumushyira hari. Oya nana mu rurutse. Dominating since 1993. Oya ko nuzara hari. Ugeze ubona mumugaragaza amafoto. Ende. Mwene data sadate. Yara hari. Nuzi ugeze ubona mumugaragaza. Bashema bashema bahisigariye uko bari bari ugeze ubona bagaragaza. Ariko abo basanzwe bareba nyine ni ikigoreka nyine ko n'abantu baciciriritse abantu babahatari n'ababariyo. Oya, iki gikombe cyagomba kwitabirwa na buri wese avuga ati APR wansinze ntago mburana ngiye nicyo nkibabwira. Kucyitabira ukitabira ikirori cyabo. Perezida Amagaju Paul wabonye uburyo yari yambaye jezi ye yibyimbye avuga ati ndatsindikiye. Ariko Amagaju yari yakinnye. Sene yari yakinnye na APR ariko reka kuza. Nyine. Ariko abandi baje bose. Bose bavuga ati turajya ku ruhande abagaragara n'abariyo b'umutima ba kera. Ariko mwa hari abaminisitiri mwambonera ariko abaminisitiri wa siporo niwe muntu wa mbere uko Rayon Sports igiye gukina finale abahari niko minisitiri wa siporo uko ibikombe bindi ujye ubitanga niwe Mimoza niwe utarahapera igikombe kuva imyaka yose amaze ku butegetsi bwe. Niba ari ubuyobozi bwe kamubuze umurimo wawe uye none se naya na none se mubuze umurimo kwe kikata yagiye akasikaye akazi ko kagaragara mu bindi bikorwa kwe gihuye oya kwe gihuye ministre wa siporo na PS wiwe ubwo ni umureyo nyine ni kigoreka nyine umutima we arababaye none se polisi ni yaje polisi ni yaje igikombe kwe taje guhapera igikombe none se ni polisi ahubwo ngiye cyo mbaza batahapera igikombe turetse na ministri wa sport abaministri abadepute ntago baba bakunda umupira kuko bene nka hariya oya ntago bajya kuri sende bari yarije babishariya oya nabafa wabo ni depute ukajya kwihisha ukwica bagu intebe n'ishimwe amategeko muri FIFA yitwa nde muri FIFA ni FIFA kandi ndabaza abadepute ndakubaza nyine yabaye ministri ndetse yabaye umuyobozi w'intuza Martine Senuza Martine Ngoga yarari ubusanga ari bake ministri w'ingabo yarari ubundi nka hariya bariza mu nda niyabaye polisi polisi ariko ministri wa siporo mutangaza ministri kutagaragara wenda hari giye yabafite izindi shingano ministri wa siporo ahunga pere ibintu byayo nabyemera ngenda atanga ubutumwa kimwe mu byatuma siporo igira imbaraga n'abantu bakayikunda n'abantu bakayinvestisamo ni ukubona n'abayobozi banyuranye mu nzego zitandukanye bitabira ibirori nka biriya imikino nk'iriya bikagaragara ko nabo kuko uko tuvuga ko ngo ubuyobozi bwacu bukunda siporo kandi koko nibyo binyuze cyane cyane mu mukuru w'igihugu ariko biba bitangaje kubona abaminisitiri babiri wenda se batatu ku mukino nk'uwa APR wenda yakira igikombe cyangwa se wa Rayon Sports kandi arizo kipe tuvuga ko ziba zikunzwe ese na narimwe ministri wa sport arafata sene ajya yambara imyenda y'ubururu akamba ari kobo y'ubururu n'umweru gusa barakoze gutwunganiraho gato hari ministri umwe nyabwo umwe ministri w'ingabo urumva ba ministri w'ingabo APR nyine nuko APR ariko uribaza aba ministri ntago bakunda kandi ubuza arsenal baba barekaniye bagiye kubireba bakanira ntago bakunda bashaka kwifata aba depute aba ministri aba secretary d'etat baba honorable runaka yaje kuba bafite amafaranga bafite ubushobozi igihugu kiba cyane nabahayemo kuba nishure niba bimfite ariko nabo ibi bya motiva nabantu bakavuga bati eh ibirori ministri aba ministri bitabiriye nange ngomba kugira nawe fana be banaza ayo bishurire uko se ba executive oya ariko hari abantu bagiye babihirwa n'umupira cyashoboka none se muri stade amahoro ntabwo wabonaga abaministri niba bagari benshi nyine izi matches zigeze zi kumakome barabihiwe nyine none zo kuvuga Rayon Sports ukavuga abo banyacyubahiro bayo benshi urababona ku kibuga ariko nara ariko se sibo batufasha se kuzana impinduka none zo ngiye rero ni dasi ijambo ryanjye ministri abonye ibintu bitagenda neza mu mupira yaje kureba akagira icyo atangaza
ntaricyo bya motiva ntaricyo byahindura abafirwa fa nibikindwa niwakumva nibuze bakavuga bati ibi bintu aba bayobozi baza kureba cyane twishyize mu bigano byose oya tubirimo byose rega ni ibiganiro oya ne ubwo twanahereye ku birori bya pera abantu batangira ngo turaje biryoshye cyane oya nsuhuza iki twagiye leo ni dasa ko kantu uvuga niko ariko buri anabo hari aba barabiye kugukera baraza oya nabagende Adiane Gashumba twarababonaga bitabira akazana akarasa ariko rero umuntu akunda umupira ba Olivier umupira ntago yiruka umuntu akunda umupira ntago ari ngombwa ngo umubwire yakwiza Rayon Sports yigize gutyo kagaterura babona no kuri za Twitter zabo bagenda bavuga bati wakoze niba wenda zo batishimiye iyo kipe yagitwaye na wamenya cyangwa nka kimwe mu byagiserirane biriya bya Yanga na za Simba cyanguka n'abatumire nuko ngo n'umuneko nshinga amategeko yabo ibyo biganiro biba birimo no muri za ministeri ibyo biganiro biri bakaba banemerewe umwe akavuga ati ngiye nikondira ngiye mvuga ko rero abanyapolitiki bacu baduharira sport wagira ngo ubone nta rukundo bafite nyamara mba ndi nazo bakunda akazi kabo none se kandi kano akazi kano akazi ari ku cyumweru bamwagiye oya uyu kundi ikintu kigaragarize kandi none se none ndabumva kugira ngo umurimo wabo ukomeze banawukore ibyo by'umupira twirirwa tuvuga ngo hari abanyamupira bawirukanwamo bahuriramo n'ibibazo ese uwo muntu waraza gukora ikeje unatakaza umurimo we niba ari state minister niba ari minister hari aho se byagumye n'umurimo we none se wowe wirirwa ubivuga ngo abantu bari kwa muri aya kareka ya politike nago bakwirukanayo yake yakaragaragara oya uje ntugi wenda da nuzi wishandika amafuti wowe ukaza gusa kaza ukavuga ati ibi ngibi simbyemera ahubwo akaje kudunga nk'umukuru w'igihugu yaje nk'uko muki ubwo bose bahita bose barigaragaza apfa kuba yaje nk'ubu yari ari muri basket hariya ushobora usanga bose bari bahagurutse yes ariko ikiriho ariko tujye muri basket ikiriho turabakeneye APR football club yakoze ibirori byiza cyane oya ni byiza byiza cyane nge n'ubwa mbere biteguye byo ku rwego rwo hejuru oya akantu k'ikosora kabaho yabyitwara ibikombe byinshi niba wenda hari wa mugani nabwo impinduka zumuyobozi ibirori byiza cyane bya nyamukandagira mu kibuga niba ibikombe byabaga bishidikanywa by'ibyo bihe iki gikombe nicyo cya mbere batwaye ukabona abahanzi bakaza ahubwo avuga ngo iyo ya kera ingufu yazimariraga mu gushaka igikombe ibyo kugiserebura bikagera byararangiye bavuga bati twaravunitse cyane oya ariko iki gihe reka nkubwire APR iki gihe byanatangiye na sezi ijya gutangira APR agaragaje ko ari smart mu bintu byinshi rwose kuva sezi itangira APR ukaba wakwicara hano kuri radio ugakritika ibitagenda APR nije guteza induru ngibi nibi byagenze gutya na gutya ntabwo twigeze twumva chairman ngo yagiranye ibibazo n'abantu aba naba ngo batuvuze genda nitwabura aho duke yagiye kubitama akavuga ati abo bacuruza amatelefone babeshya abantu n'utundi twahato na hato ariko oya n'ugushyushya icyo rero nakundiye APR ku munsi w'ejo ni ibirori mu nguni zose ku ruhande rw'abafana bari bambaye neza n'amafoto ari kujya uyeshyiraho ariho ubwo we ntabwo uri kuyareba sinzi kuremo fino urumva aracyitekereza iby'ibirori ibirori byari byaryoshye cyane ubu ntawe uri hano reka ubu ari mu birori sigaheza amafoto arimo aragenda ajya rwose aracyoshye APR kuri icyo cy'abafana APR kubavuza ingoma cyazanye benshi APR ku bahanzi krisizi uretse ku Riderman Riderman yari kumureyo saraza kurimba mu APR ajyahi Bruce Melody APR ku ba DJ urabizi neza Bruce Melody ni umureyo APR ku ba DJ byari sawa cyane DJ Toxic APR ku kintu bita sound aho uri hose warumvaga pe ba legend ariko ikintu APR nabuze ngewe bari batubwiye songa mbere nuko njyewe niciwe n'inzara muri sitade ndetse n'imyota abana washaga amafaranga akoshaga cyane nabaguriye ngeze mu rugo agatobe kahariya ariko rero na Rwanda Premier League byigeho se zitaha kera ahabaga hari n'abantu bacuruza muri sitade byibuza basanzwe babakuramo bari wenda baravuga bati ntabwo mu buryo bwa nyabwo ariko bazanye abantu cyabahenda pe ubwo se ikirahure cyaje ibyo nitubeshye yabitubira no kwiba abantu birari n'ubusambo noneho ji yakorewe nta musoro umuntu yatanze uri kubicuruza
sibyo ntabwo ari ahantu akodesha burya wajya ushobora nko kujya muri Kigali Heiti bakavuga bati jini wenda ni ibihumbi icumi ahubwo bati reba inzu dukodesha bibaho na meni barabikwereka ni kuvuga hariya muri stade n'ibintu je bakorera hariya amasegonda nawe uyireba nta birungo nta bintu byinshi bashyizemo ingredient zidasanzwe ngo je bitanu cyangwa se nibatange n'isoko ry'abantu bose bavuga bati ubwo turabashyira muri parikingi uyigura bitanu ajye gukorera muri VIP na VVIP ariko n'abandi bo ku ruhande hirya nabo bagire abo batseriva kandi ku biciro bijyanye n'amatike baba banaguze hari uwakubwo wenda Sadate we yavuga ati ndagurira n'abantu bata 70 je ya bitanu bitewe n'uko yafite ariko se hirya iriya mu gihumbi oya stadi zama abantu benshi nta nubwo ubushobozi babungana bose bagomba no kubatekereza uri wayishyura yo ngayo akavuga ati naribi wenda ni nko muri VIP ariko noneho umuntu wicariye ako kurya se kuko ntako nabonye ntako karimo iyo ni imenge nayo buryo wateguye ikirori byose biba bigomba kuba birimo umwana yakwicwa n'inzara nk'uko umubyeyi agahita yinyabya akatanga kibiri cye bakaguza n'akati cyangwa se n'ikirindaza akagike ubwo rero icyo ni kimwe hari icyo mutangaza yavuze cyo kubaha abarijendi bashyo bari bahari pe Jimmy Gatete Jimmy Mulisa Eric Nshimiyimana n'akamwenyu gahari bamwenyura bakayihura Yusuf Chami ubona banamwenyura pe Akarimu basuzanye n'abafana babo ubwo se si byo se ubwo turacyari mu birori turacyari hanze cyangwa se tutari mu byo mu kibuga imodoka nayo yari ihari gusa si ya peri yadekuwe nabi icyo cyo n'ukuri ntabwo ari ya peri uriya banza uvugishije ukuri ntabwo iriya ari bisi ya peri ibintu bisanzwe ariko nyine ishobora kuba atari ya peri ariko bakaba bayigize ntacyo bitwaye ubwo wenda baranihutaga ariko yari ihari iraza n'umushoferi ukabya wayenezaga areba nzara yibyinisha abafana bayiha amashyi ahubwo niwe mufana wa peri uriya yatanze sho yari ari mu kazi wabona ari n'umuyobo wenda hanyuma umushuti wawe wazanye ako ni akandi rero navuze kuri sawa ndi ko nabaye umunsi byari sawa ariko abahanzi bavugiyeho nabo abahanzi byari sawa abahanzi twabavuze bayemusi bavugiyeho hanyuma habaho none ntibabikoze neza mu guhamagara abakinnyi amazina rero ndazi mukagirisha nkayishimi kagenda itanga agaciro ikaba kuki hari di wihanganye habwa agaciro kawe kereye wakoze neza oya umukobwa mwiza ibicu utemera deni ibicu utemera za peri ni bayemusi banje abana ba mama muri inshuti zanjye mwese muri bakwano bange mumanyigane yavuga mu kinyarwanda si Brian nta kiganda babikoze neza tuvuze ko sawundi yari nziza sawundi yari nziza nurashinja iki mu bintu mwateguye icya mbere ku badije oya ngiye umupira beza umupira wararangiye mpita nigendera ariko mu mupira icyo Denis ari kuvuga mbere yuko amakipe ajya kwakira ubundi azivugisha ukuri na nyuma y'ikibuga birahari ibyo ndabikugusobanura nawe uvuga ibyawe wa Denis ntabwo line ups zisomwa umbaga amazina batayametiriza neza ibyo si byo byonyine noneho gusohoka kw'abakinnyi ba peri umwe ukamwita perezida undi ukamwita umukinnyi se umwita perezida ntuzi ntabwo wavuze ngo kapiteni ngo visi perezida ariko kwibeshya wavuze ibintu byose ko wari nyine ntabwo emusingi y'umupira na emusingi ya aperi y'ijweri ihari si za bare bya bindi byanyu mubamo simbizi ndaza n'ibintu bya basiketi sinjya mbijyamo ndaza no kubisesengura ariko kubera akababaro urumva jewe aho nari abadije ndabaha amanota aperi ifite indirimbo umunani burya leonida iyi kipe iri mu bintu by'ibirori cyane uzabirebe hari igihe ingufu zijya muri ibyo by'ibirori kuruta kuvuga ngo kwa announcing yego nayo iba ikenewe ariko ugasanga imbaraga zireba ku ruhande rw'abafana bashyuhijwe gute ntabwo byari grave ntabwo cyakina gikuba cyakina ntabwo wagiye kare byaje gupfa umuntu byararabuje reka twigendere niba uzanye ntabwo nshaka kujya kubabwira ibintu byinshi byabayemo ubwo rwose njyewe ikirori cya peri
cyari cyiza pe muri rusange ngihaya ndagiye amanota 9 ku 10 keretse utwo twamutangaza nyine uvuga utari tutaragenze neza rega nditwabura ariko 9 ku 10 APR igende na yahashye ntabwo twabura ututagenze neza twa detaye bari bazifite bazanye muri VIP bazanye twatuntu twa West Ham United bapuriza bakoraga ngomba arakindi cyamwego yazanye giturika kirapfa kushakora ari bagozi tagenze neza cyane yiturita bya bintu bimaze gutanga igikombe byirapfa ubwiryo niryo rimwe nakuyeho oya narimwe kurata abafana ubwitabire afana bo neza bari bambaye neza nta mufana bavangira gundi wabonaga ko ari abantu bari muri litiri ya ibirori ibirori byanitabiriwe n'abakebura bishinje igica birori abakebwa bagomba kuza kwera bamba kuri kureba umwe gutaha turashaka ubutegetsi nabo bwacu bushya gukora ibirori binyabiriya ikintu cyabuze ni nibyo kwa nibyo kuba abantu bakwifashisha mu gihe bari muri stade bari byari bari uko watinya gushora amafaranga ariko se yo gatobe ka 5 niko uwo ari kuya watinya amafaranga kweri iki wasohokanye n'abana icyo kurya seda kombo cyaryane ngogato yee arakababura kari gari kari gari no kutagiye hari ya kari gari hari akore burekara kari gari okay tashinja mukasi n'asabaga gukandagira ukajya kure kugashaka oya rero ndasi yarebaga abana be yabo n'umubare w'amafaranga agatinyisha n'izimo ya bindi bisanzwe ariko zibire ariko icyo cyapere ikirori cya APR ese sinari naje mu birori byanyu mwari kubura kutwakira mwari ngo nikore kumuvuga mutangaza tangaza reka mbanze ngo umwanya turi kuri APR rwose ikirori cya APR ibyushima banze were kubyo ushima ndashima ku giti cyawe nka mutangazaje ndashima uhere ko natata natata zaje zirukanga n'abantu baje bameze nk'abaguzwe urumva ubwo nyine uhita ushima abakunzi ba APR mobilisation ubwo shima barukaka nyine na bakoze akazi baragakoze pe shime rukaka ukabange ejo naguhamagaye uranga kumwitaba n'intego zanyu mwari mwapize muzazibona nejo nabonye yananyandikiye ngo nakubuze yakubuze buriya tuzabonana nari ngiye kuruka ngiye gutegura ikiganiro cy'uyu munsi ntabwo ibirori byagomba gukomeza cyane ko wagiye mu bya mbere ariko ikirori cya APR cy'ejo cyo gutwara igikombe mbere na mbere urashimira abakoze mobilisation ubuyobozi bwose umuntu wese wateguye iki gikorwa kuko abashinjaga ko ariko nabakanguraga hari ukuntu ibintu byayo izana mobilisation ntibibwira abantu isakuriza abantu nta kintu gihari aha ikindi ushima ubwo ni kubafana n'abayobozi basonga mbere bo bose bakabanga bo bandi ba Emile Karindama Steve Rukaka bo muvuga n'abandi bose bagiye bitwara neza hanyuma rero ikindi ushima ikindi eh ibyuma mwazanye ntabwo ryabi n'ibintu wigira mwazanye ibyuma bizima twa do speaker two mu cyumba ko mu cyumba ariko muzana ba DJ mutabaye indirimbo za APR Football Club uretse imwe mwandu bari bafite nayo bayicuranze bigenda kurangira APR ifite indirimbo sogira ngo Chris iza ndirimbo indirimbo za APR oya DJ yagomba gutangiza indirimbo ya APR ko yageze ku kiwanja wahageze sangaye mutangaza ko wahageze byatangiye saa 6 wahageze byatangiye saa 6 aya wibisha narahagutanze yarahagutanze ako mutazaje yatangiye yatayo posting mbere ya saa 6 ashobora ko yarahari n'utuvide yaradutangaga mutangaza tujye tubwiza abantu wageze ku kibuga saa 7 n'igice saa 7 n'igice warahageze ujya yeye narije nyuma wayaho cacaca wavuye mu biryo guryari nge nakubwira nageze saa 6 ariya njya sawa nta kibazo ubwo uravuga uti DJ agomba gutangiza indirimbo ariko za peris ari yaragerageje ariko sibyo byakwica ikirori ko nta kibazo ngo cya kicukiro watanze ngaho akandi ka gatatu dusoza rero urumva ushima shima eh ndashimira umuntu wese wazanye amabendera nibirango bya pe n'amadarapo yayo ni hari n'amabendera yarari iruhande banderore yose ubwo ni amabandero hari ibidarapo bindi bazanye bagiye gutanga igikombe bazenguruka ikibuga okay yari bihari na bande se ntabwo ishima ikintu nagaye bande na wazanye oya bande na kibazo ni nziza hari umuntu wazanye ibintu by'umuhondo by'amagaju niba ari amagaju bari kuba bakinyemo amagaju nko kubwira bakabiye bafatira sani yari yakinnye nayo bagiye kuzana uruma bagiye gutanga igihembo uretse heretse amafoto banayashyiraho bagiye gutanga igihembo haje abantu bambaye umuhondo n'ubururu abantu bateze amagaju ahise ahabwa umurimo abakinnyi babo babahaye urwampa nibo baruzanye ariko bari abandi bantu bari kuba kwambara umukara n'abandi bakambara umweru nyuma bendera ya APR iyo ni porotokole yapfuye
ariko na amagaju yaratumye ubaka amanota abiri anyine na yabaka sibyo reka tujye kuri Leonidas ariko harakantu ntabamo abe MC rero ubutamwa abantu mwe football nigezweho amazina abakinyi n'ugomba kuyavuga cyangwa se gutaka ibintu by'ikipe uwabimetirije mwabantu mwe aba legendaire bacu aperere koze neza yabadekuye nubwo bari bace nabwo nako byizeye nako byizeye dominated dominated bari banditseho 9-3 eh hagomba kuzamo afande ruta dominating eh dominating sibyo harimo abantu batangije equipe imavari dominating nuko binagikomeje urya dominated ishobora kuba yarabikoze bikarangira ariko hagomba kuzamo ariko no diff yarahari nyine niwe batangiranye equipe niwe garagara go nyine nyine regara na ba represent kose nyine dominating soje ngo na ba debose baze hari abantu bari birengagijwe kandi babana bari hano mu Rwanda oya bakarikeze bamwamagaye basanga yaragiye we bagomba kumutegera bagomba kumuteguza kirikare ni ibintu batugura ariko uribuka ko bamuhamagaye bamuhamagaye we bakamutegera indege nyina we ya umunsi bamuhamagaye kwa 6 banyatse nimero kuri cyo cyaba legend ntabwo wanyuzwe nabaje uravuga kuti ni bake oya ni ntangiriro simbanenga pe nubwa mbere mu bikoze kandi nagiye mbibasaba inshuro nyinshi babwira ati aba bantu baba baravuna iki kipe nasibo yizizaga igikombe cye yatwaye muri APR guhera 2001 aza muri APR yarafite igikombe cya 6 sibyo ubwo rero gatatu Jimmy yarafite igikombe cye cya 4 mutanga zaje ndumva ari ibyo reka numve na Leonidas nawe bijya gusa nibyo ariko afite mu busesenguzo bw'uko yabibonye Leonidas hari ibyo ushima ntago nakurikiranye ibirori byose muri rusange ariko ibyo nakurikiye muri rusange igice nakurikiye yanwo nukuri pe byari byiza burya nubwo buri ntago mwarimo nta mwarimo wuzudisha umunyeshuri haba abafana bari bitabiriye nkuko twabivuze ndetse banambaye n'imyenda hakaza abo ba DJ wabivuze bari bahari abacuranzi nabo ba crisise nubwo atanoze mu turirimbo nifuzaga mu gihe nari impari ngo yabana bawishime Riderman nawe yacuranze we nagiye ndi kugenda aye yacuranze neza cyane urumva yahagurukije abafana ba PP ikindi nyine hari ikintu ntababajije bitewe n'abafotozi niyo mpamvu umuntu wasigwa wagiye diabatewe diabatewe avuye muri mu yarashaje uruhande rw'aba general wenda baba bakiri mu kazi n'abatakiri mu kazi bahari bahari ku bwinshi kuko ni ikipe bari bahari rwose nyafane nyakarundi yobora ingabo zo ku butaka yarahari ari kuvuga bari tayari bari tayari bari bicaye ahantu mu byo byabo oya sizana sizana rwaye shabe biragoye ko yahaboneka hanyuma abandi abandi bari bahari bayibingira bari bahari aha ikintu ni chipe ye burya ni nabyo ni ibintu bisunika ikirori bigatuma gikomera nyine hanyuma wenda icyo ni sinzi wenda wa mugani niba utaratekereje gutumira abo bandi navugaga bo mu nzego za politiki wenda cyangwa se abo batashatse ko baze bishuri kose bakora amafaranga ariko ubundi bagakwiye kuba nabo baboneka ariko ubundi muri rusange ibirori byagenze neza ariko kwa nanone abakinyi Denis yabikomojeho uko amazina yasomwe y'abakinyi ntago nabyemeye sinzi niba ari ko bari babiteguye ubundi bagomba gusa bagomba kuvuga bati mwizamu paver inzira abafana ba PR bati ya baba bakabivuga cyane isambo kuba wenda mborenga kuri kabiri nyine kwa ko ntago bizi muri yakono banonsa abakinyi bana musinga abakinyi bikipe igiye gukina kiretse mushimi imana mushimi imana bashimi bane kandi babiri neza ariko uburyo kibana musinza abakinyi mbere yuko baze mu kibuga cyane cyane ba PR wenda babyamagaje byo nawe ari kubyitaho kuko byari birori bya PR ntago byari bishamaje n'abakinyi wenda ngo bavuge bati cyagiye twakoreye ikirori gikomeye abafana badukomera amashyi baradusingiza ariko ibyo bari babibakoreye match irangiye barabikoze cyane rwose umwe ku nabi abafana sibona biranoze cyane byari bibi genda nabishima reka nkubwize ukuri yewe uretse ako kantu ko kuvuga ngo ibyo kunywa no kuvuga ngo umuntu wageze hari saa sita saa tanu ntaba afite ikibazo ariko nge nta kintu na kimwe nenga ikirori cya peri ubwo reka tugire ibyo byose ndabishima kubera ko icyo ngicyo cyo kuvuga ngo kwa nawusinga abakinnyi mbere ya match bari bateguye ko babikora nyuma ya match match yararangiye wewe wari uri busohoka barabikora guhera kuri kere rufotora
baramwakira abafana bamukorera mashyi ukora ku mbuga nkoranyambaga uwihanganye hari daraza ritokeza bamukomera amashyi bakiti manager Tupac bakomera amashyi yego haza baba makarista na buri muraya yasasanura ashaka ibifaranga hariya na baraza ko rutujeste bajya umukinnyi ku wundi bagera kuri mwigisha n'akandi kantu ushima baha agaciro nyakwigendera Derzalan haza umwana ufite ifoto ye naho abafana bamukomera amashyi bamwakira mwigisha aba MC bikora mu majwi mwigisha ni we bakire bwa mbere ahubwo naho abafana banamukomera amashyi baramubuwinga oya bamukomera amashyi bari positive abafana bapeye hanyuma bakira abakinnyi nkunda cyane uwitwa Ishima Pierre waje ubyina ukubita utubyino ari kuri buri wawo famiye ye nuko ari hungu ntakantu kubuzahirwa karimo na baza bakubita akazi enjoyment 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 kabamo ngenge mbabona no ari hungu mu iyo turi kumwe mu biryo oya nabazahirwa yaraje abyina utuntu abafana barakoma amashyi cyane haza bamborenga fitina kwa kundi imere nk'umupadiri acecetse haza undi washuhije abafana ni Crema nije na Crema nawe yarabanje arababyinira eh ubundi yagera ku banyamahanga gusa ko ngako wavuze ko ubuye MC Shaibubu mwati twakire top scorer wacu Shaibubu ati vice president vice captain koko kawa yemo ariko ahandi jewe ku giti cyanjye APR ndayiha amanota 9 ku 10 oyagabanyaho igice 8 nacyo ni gen na uyatange se mpamvu nagiye mvuga umwe kundi Elitsese ndagutinda aho. Nge nago ndindaho cyane. Nge nikundira enjoyment. Warashimye se? Aba narashimye cyane. Burya ibirori barabiserebura igikombe ukazana nyina abahanzi bagaperforminga ukabitegura noneho by'umwari ko ngenda ndashima abafana ba APR FC. Twe tumaze iminsi tuvuga tuti ari uburyo kimumaze iminsi mutaza kuri stade kandi ekipi twari ibikombe ekipi iri kubashimisha. Abari baje rero kandi banambaye neza mu kara n'umweru rwose nge nashima cyane cyane urande rw'abafana ndetse n'imitegurire ya ekipi ya APR.